Nshuti bavandimwe turabiyegereje mu kiganiro turi kumwe n'umutumirwa wacu mukunda muri benshi abo twabanye mu kiganiro cy'ubushize bamumenye abo tutabanye mu kiganiro nabo turaza kumusaba araza kutwibwira Pastor turagushimiye cyane yego naje ndabashimiye by'ukuri mumeze neza tumeze neza kabisa Mbarara na mahoro. Na mahoro pe. Yego. Ikiri meze neza. Ikiri meze neza ga mwisi ntiye. Akazuba umuka nyine azaguma kugira tubeho be. Akazuba kameze nabi. Akazuba kameze nabi ariko akadafite inka turagira cyangwa ihene. Kadusanga mu bihumbano mu masaro kakadusigaho. Na mahoro. Tacho kabitwaye. Asandi cyane. Hanyuma reka dukomeze twibwirana. Ku bantu wenda batakuzi batakurikiye ikiganiro twakoze urabanza ubibwire kugira ngo bakumenye izina ryanjye banita Ruhara Matias uwayo ni umuhungu w'abahenda dastani mubembe yego nari ntuye kuri Gitavi ubu niyo nari ntuye yego ubu ngubu uri Mbarara ubu ndi Mbarara umaze iminsi ngana ute Mbarara pastor Mbarara mpagize amezi 9 yego naje mu kwezi 18 ku minsi 13 hanyuma ikiganiro twakoze abantu benshi baragikunze sinzi nimba nawe wenda hari amakuru wenda wabuga ifiteho bagiye banyandikira ama message menshi kuko ikiganiro bagikunze ngo bakunze amagambo wavuze byarabafashije cyane hafi ama message yose nasonye abantu barafashijwe nawe harabakubwiye se nanje byangezeho kandi cyane yego nje ndetse ndivyanangeza hari amagambo gusa byangezeho bifite ni sadaka nyinshi yo kumfasha kurera abana yego mvugishwa n'abantu batari bake abaneri joro bare bamvugishije kandi bohereje abana icyayi ikwiriye kabisa mu buryo bufatika Imana ishimwe cyane ni ukuvuga ngo abantu baragerageje kugira icyo bakora baragerageje kweri barakoze kweri kuko hari abasezeranije nubage habambira ko bazompamagara muri iyi minsi ngahe hari n'abanoherereje amafaranga atari makeya amafaranga ntazavugwa ngo wamuvuga imibare yayo ariko nanje ubwanje ndaje kuri moto kumva simfite ubwoba yego Imana ishimwe cyane ni ukuvuga ngo kubatazi wenda ibyo turi kuvuga ndashaka ngo tubasobanurire kugira ngo nabo bamenye impamvu abantu bagufashije n'impamvu abantu bagomba kongera kugufasha ndagira ngo wenda sinzi nimba wabisobanura kubera ko icyo twavuze abenshi barabikurikiye ariko abatarabikurikiye n'abashobora kumenya ibyo turi kuvuga twavuze amagambo ashika kuri atatu yego igikomeye cyane twavuze imana yacu ko ari imana ikomeye ica kabiri tuvuga ubwoko bwacu ko ari ubwoko budateye nk'andi moko ku isi kuko umuntu agira ibyago bakakwihumbikaho bose wabyara bakakwihumbikaho bose washaka bakakwihumbikaho bose na biryo uzawumva abantu bagenda bavuga ngo abantu babaye baba abantu babaye babi oya ndi turi ibishimbo ngo turatekwa mu nkono imwe turi abantu bafite ubwenge ariko nano n'ubwoko buracyari ubwoko kandi buracyatunganye yego icyo ngeho twavuze hejuru y'imibereho yanjye yego kuzo nahuye nabyo ariko nano n'imana impeza umutima wo kubyihanganira navuze kuko mfite abana b'imfubyi 12 abana b'umukobwa wanje 8 n'abana b'umukazana wanje 4 Imana n'abanyamurenge bakomeje kubabeshaho kandi bariho ndakubazaba ndabyizeye ndabyiringiye mbese muri make wari watubwiye ko wapfushije abantu 6 urumva ko abatarabikurikiye bashobora kumenya wenda ko wahuye n'ibyago bikomeye kandi dukomeje no guheza pole kubera ko ufite imfubyi nyinshi ku muntu wese wumva yagira umutwaro wo kugushigikira yashigikira kubera ko ufite imfubyi nyinshi kandi ugomba kurera zigomba kujya zigomba kwiga ndabizi kuko hamwe n'Imana bizagenda neza pastor cyane cyane by'ukuri napfushije abana b'abahungu 2 pfusha abakobwa b'inkumi 2 pfusha umukwe pfusha umukazana basigira abana 12
turaho twizeye imana ntako tuzoba n'abantu babeshejweho n'imana yego babeshejweho n'inshuti n'abavandimwe yego babeshejweho n'abanyembabazi bari mu bihugu byose yego abahungu n'abakobwa abagabo n'abagore kuko mu kiganiro twakoze nabonye abana b'imyaka 18 bari za Amerika bandika bahaye barira yego nabonye abagore babishita abandi bana bandika bahaye barira nabo nabonye ingemu ziva ahantu hose bari Rwanda abanyarwanda abanyamurenge abakongomani nta muntu utarampamagaye kabisa abantu barampamagara hirya no hino bavuga ko icyo kintu cyabashaganije ku mutima kandi bamwe bati cyaduhaye gukomera muri Kristo abandi ati cyaduhaye kwihangana natwe ibyo turimo rero barakomeza nubu natwe twese ndeducise intege tuzi ko icyo kintu Imana izokomeza kukije imbere rero pastor tukira aho ngaho hari abantu benshi bagiye basaba inamba zawe kubera ko twazibahaye kuramo password kugira ngo tuze kubaha inamba yego hari abantu benshi bagiye basaba inamba none nazanditse muri commentaire benshi ntibazibona nigiye nari ntangiye gutanga inamba wa munsi umuriro wa isushira ariko ndizera ko tugiye kubaheza inamba noneho hakirikare kugira ngo bifuza kuvugisha kuvugishe wagira icyo akora nawe azi kugikora yego inamba ni 076 59 034 03 izo nizo namba ukoresha ziri muri mobile money ngirengo yego yego uwifuza kugira icyo yakora nawe ntavuge ko tutagize tutabahaye amazina yazo ni Alexine Mvuyekure Alexine Mvuyekure ndumva twitira mwanisaba yego yego azandi cyane pastor wavuze ko Imana yakwigishije kwandika umenya gusoma utarabyize yego cyo ni igitangaza gikomeye ndashaka kugisubiramo kugira ngo n'abataragicumvise nacyo nabo bacumve jewe by'ukuri ababyeyi banje bambwiye ko navutse muri 50 yego nyuma yaho ntaho nagiye ku masomo abantu umunsi umwe yego ariko Imana nkorera irabinsezeranya yego hirya yo kubinsezeranya menya gusoma menya no kwandika yego na ubwawe ureba urwandiko kuri imbere yego ati rwanditse ngurwa umuntu utarize ngaye soma ndabona ufite na bibiliya ngaye soma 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 muri bibiliya turebe ureba ahantu nyine wadusomera igipande nyine nawe ariko usoma ikiza kigufasha nyine ndakibona kabisa eh jeza mfashwa nuko Imana yacu itazihinduka yego abantu benshi bizeye Imana bazi ngo ni umuntu ariko njewe nizeye kuko Imana itazihinduka usomye Maraki 3:6 yego haravuga ngo Imana kwa kuwa Mungu kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu wala ninyi na kuniacha kutenda hivyo Imana yacu ntabwo ihinduka uko yamye ni kwivuze n'ubu nizinduka uzusoma bibiliya igiswahili nzasoma bibiliya igiswahili kinyarwanda ariko ni nkawe uzi cyinshi igiswahili igiswahili cyo ndawonje imbere niyenda twigishije kandi sinzi igiswahili cyo mu isoko nzi igiswahili cya Zanzibar Imana yacu muri bibiliya ngaho abantu hadusobanurire pastor noneho Imana Imana igira za kamere 17 yego ziyobora yego kamere yayo ya mbere tizihinduka kamere yayo ya kabiri ni mukubara tizibesha kamere yayo ya gatatu ni muri Yesaya 6:3 irera kamere yayo ya kane ni Zaburi 121:3 n'uwa kane iravuga ngo Imana ngo ntizisinzira kugira ngo irinde abera kamere yayo ya kane ni muri Zaburi 145:8 hazavuga ngo Imana ngo izitinda kurakara none rero abantu bahakwa kwigisha ibo bakarakara nk'abantu bakayabona ko n'Imana irakaye ayaye izitinda kurakara izitinda ntizirakara ni umukiranutsi utarakara kandi utahinduka kandi utabesha none rero abantu baje kubivuga
uhagurutse kwigisha akigisha akigisha nyama emoso yiwe akagira ngo ya emoso ni ko ni imana yakurikira oya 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 ikurikira za kamere zayo uko zigenda kamera ya gatanu ni mu Efeso kane no kuri gatandatu azavanga imana n'umutunzi w'imbabazi itunga imbabazi mu bibaho byose nka kurya abantu bavuga ngo batunza mari menshi imana sinye imbabazi nitwe twogira imbabazi ariko yo ni umutunzi wazo kandi zivuga ngo imbabazi zayo ngo zuzuye isi n'ijuru nka kurya amazi yuzuye iveri niko imbabazi zuzuye kuva ku isi kugera ku ijuru none rero urumva ikintu gifite imbabazi zingana zityo ticorakara ticohinduka ticovuruguta abantu ngo kibabuze uburyo rimwe na rimwe inyigisho zituvuruguta n'izo umubiri irindi n'izi z'ama emosiyo izindi n'iz'amadini izindi nizo gushaka ibyeho izindi nizo n'iziterabwoba kwanza umuntu akwiye guhisha undi muntu ngo amutere uterabwoba ukwiye kumwigisha ukamukundisha imana akayumva akayikunda akava mu nkunda imana nyikundira urukundo ikunda nyikundira ko ari imana idahinduka ariko ntayemereye ubwoba bw'umuriro ntayemereye ubwoba bwo kubona ijwi usigara hanze njenyine oya kuye kwemera nyemeye mpindutse kandi mpindukiye kuko imana yacu itazihinduka amen indi kamere ni iyihe pastor muri izo ngizo zindi wenda wibuka indi kamere nibuka biravuga ngo imana yacu ishobora byose ishobora byose indi kamera nibuka biravuga ngo imana irakiranuka mana yake ntawuzayiburanye kuva ibayeho ndiyaburanye tuzoja mu ijuru itaraburana nidushika ntawuzayiburanye ariko hari aho yobu ngo yigeze kugerageza yari yadanganyitse nawe yaje kwigaya aravuga ngo navuze mpangira ngo ni umuntu atari ko maze kubimenya kuri imana nyamana ngo nigaye nisubiraho sanga ndigaye ndetse ngo atamira ukuboko agushira mu kanwa kugira ngo atasubira kuvuga asanga yakoze ibidakorwa ibidakorwa none n'ubu ngubu imana ntiburanywa imana ntishidikanywaho ntibesha ntikubita hirya no hino n'imana rurema rwarema ijuru n'isi yacu dukwiye kwizera kandi tukayiringira twese kandi uko yazaga yumva kera n'ubu niko yumva uko yakoraga kera n'ubu niko ikora haba n'ababerekwa batujije aho gushyira impano imbere bagashyira ubwenge imbere yokora ibirenze ibyo yakoze kuva kera ni ukuvuga bashyize impano imbere bashyize impano imbere ntibashyira ubwenge imbere ubwenge bubanze buje imbere ubwenge bubanze buje imbere kuko yaravuze ngo mu mpano zayo ngo ubwenge nibwo mpano ya mbere yabugize impano ya mbere kugira ngo aribwo buzoza buyobora impano azoza yobora impano amen hanyuma pastor ku bintu bijanye ndashaka tuganire ku bintu bijanye n'ama no gucikamo kw'iwacu ibintu bijanye n'imyemerere iwacu habayeho gupingana cyane kw'amakanisa duhereye ruguru abantu barapinganye bamwe ba metodiste bagapinga abasepake bagapinga abakomite nabo bagapinga abandi gucyo kadese ngo ibiki ako cyane intandaro bakavuga ngo ni kadese ibi bintu ndashaka ubituganirizeho niki cyabaye ko twese dusenga imana imwe noneho rero ibi bindi ikintu cyabaye n'ubwana n'ubwana burimo ubuyobe kubera kuko gucikagurika nk'uko amakanisa tiko kabayeho abantu bakurikira imana nyine idahinduka bo kwivumbura bagacamo amakanisa ese icyo bahaye baburana ni ikihe gituma bacamo amakanisa haba n'umuririmbyi yarabivuze aravuga ngo yewe kindi ucyazanye ibice muri ryo kikarisuzuguza mu bataririmo none se twokwemera gukora igisuzuguza itorero mu bataririmo tukavuga ngo koko turakorera imana umuntu wese uza uca mu itorero n'umuntu wese uza ushigikira uca mu itorero aba afite ubwana aba ayobowe n'umubiri ariko ntabayobowe n'umutima ese intumwa zo ko bakubise zikanga kurisiga ko baboshe zikanga kurisiga ko batwitse zikanga kurisiga ko babataye mu rwobo rw'intare zikanga kurisiga ko babataye mu msisi inyamaswa muri parike bakanga kurisiga kubera iki twebwe turivungagura zakabaye ngombwa iyaba twara abantu
bitegereza ngo barebe imana neza twogenda twitonze kuko bibiliya ivuga ngo tugende twicishije bugufi kandi wiciye bugufi aho kuva ngo tube tuburanira kanisa no kureka kukayobora nimba ari imana irwaye umwanya nanje zampeza ubundi gihe nigishika none imigisha y'imana si ukuvuga ngo umuntu ayihabwa nuko yaburanye cyangwa ayihabwa nuko yaciyemo amakanisa kuri guca amakanisa gucamo ko amakanisa no kurunda amakanisa kuba menshi n'ubwana n'ubwana ni ukutamenya icyo turi cyo none ugasha kigihe twagakoze igikomeye kikatunanira kuko twabaye bake ariko urumva tubaye benshi tukagenda mu muzi umwe no kuba bake si icyaha nimba ari kuba watangije ariko ikosa ni ugucamo ikosa ni ugucamo iryo ryo ni ikosa ririho kandi rizohora ribaho kandi mu myaka yanjye nabayeho maze kubona abantu bacamo amakanisa kangana umuntu waciye mu ikanisa igihereza ricikamo rikarora akagira ingenzi ijana azagenda yaje kugaranya kuko Imana yaravuze ngo uko wagize niko nzokugirira ntiwoca mu ikanisa ngo ireke iryawe rigende neza izarigenda na ryaje gushika ari imbere rigakutuka ryaje gushika ari imbere rigakutuka ryaje gushika ari imbere rigakutuka ariko none abantu ntibarebe ngo bamenye ngo bavuge ati kiniki kimbayeho ariko bakaba yari abantu bareba neza icya kabiri nanone wewe mvuye kure wabaye pasiteri nanje nkaba pasiteri dukwiye kuba umuntu umwe bene data dukwiye kuba umuntu umwe tugatwaye intama ku muzi umwe tudapingana tutarebana mu mizi y'amenyo tutarangiza hirya no hino tukaba umuntu umwe yee nimba ryacitsemo cyangwa nimba twagutse mu bundi buryo hari minisiteri twabonye ikorera abantu ifasha imfubyi cyangwa ikora indi mirimo nanone dukorere hamwe twungikanye duse n'abungeri baragiriye umuntu umwe kakurya umuntu yaza akagira inka nyinshi bamwe akaragira imboga abandi akaragira ikamwa ariko bose bagashesha bagakorera hamwe ibyo zotwubakira kandi zotugira abazima tutiriwe ducikagurikamo kenshi na kenshi urakoze cyane hanyuma abangaba bapinga abandi b'abakomite ibo bavuga iki ushobora kubasengamo nta kibazo bafiteho jeba no kwinjira abantu ubwo bujana mu isilamu no kwinjira kuko n'abariya icyo tuma tubagarura ni ukubinjiramo ariko kubitaza siko kubagarura ibo babona twarayobye none ubona ko aribo bayobye bariye ibo usomye mu gitabo cy'umubwiriza sinibutse isura nimba ari gatatu no kuri karindwi haravuga ngo ntukiranuke ngo urenge urugero barakiranutse barenga urugero sinobiryaho umunwa barakiranutse barenga urugero igihe uri mu isi ariko ukabwira ubundi ngo yi ngo wewe ngo umeze nabi uba warakiranutse ubaragiye ahantu hatari imana ubagiye ahantu harenze rwa rugero ngo umva bibiri yavuze bibiri yavuze ngo ntukiranuke ngo urenge urugero ukiranutse ukarenga urugero uba ugiye gukwaza abandi mbese ukazabona abandi wowe ugasanga aho utakiri mu isi ugasanga utari mu isi kandi ntashobora gukora nabo bagashamba abo bose nibo ngo bavuye mu by'isi yaba sepake iyo baba mu ijoro baba he barya ibyo mu ijoro nta gushaka nta guhinga nta kugira gute nta gucuruza iyo ni dayimoni yabinjiye ni dayimoni dayimoni yabinjiye babyumve ko nabivuze ngo ni dayimoni yabinjiye kandi barara bazoze bambaze harakano icyo bafite tudafite ni iki cyangwa icyo bizeye tutizeye ni iki cyangwa ko bibiliya ivuga ngo ijuru ni rimwe ngo umwami ni umwe ngo kwizera ni kumwe aho bazoja muri indi ze cyangwa bazoshika abahetse cyangwa igihumba pasita ndashaka wenda udusobanurire niki kigaragaza umukristo wakuze mu buryo bwo mu mwuka nyine ku buryo adatwagwa n'ibyo byose nyine intambwe zigaragaza umukristo wenda wakuze umukristo muzima wakuze Yesu yaravuze muri Yohana 17:3 aravuga ngo ubu nibwo bukingo ngo nuko bakumenya amana uwamenye Yesu ikiza kimukwereka ni ukwicisha bugufi no kwitonda no kwihangana umuntu uticisha bugufi umuntu utihangana umuntu utitonda umuntu utera imbuto zikwiriye abiyanye yose aragurikaga cyangwa yose simbagurika aracara umunyamubiri kimwe n'abandi aracara umunyamubiri ni ukuvuga tugomba guca bugufi tugomba ikintu kirenze ikindi dukwiye kwemera Yesu
kandi tukamwemera tutamwemejwe n'abandi tukamwemera nibitekerezo byacu n'ubwonko n'ubwenge tukamwemera kandi yaravuze Yesu we yanavuga ngo ubu nibwo bugingo nta bundi bugingo buhari ubugingo ni ukumenya Yesu iyo wamenye Yesu bo gutuka bo gushima bo kugaya bomera bate wowe ukomeza urugenzi kuko uzu gushoreye kandi Yesu tiyokwemera ko wiba icacumi tiyokwemera kubana nabandi nabe tiyokwemera kubabaza abandi Yesu yakubizagiyemo aguheza amahoro hamwe nabandi kubera kwitonda no kwihangana hanyuma ukoze kucacumi inyigisho z'ubuntu zihari zivuga kuko tutagomba gutanga icacumi ngo kuko cari camategeko ngo mu isezerano rishya ntitugomba gutanga ngo icacumi kubera ngo amategeko yahindutse wese inyigisho z'ubuntu ni ubuyobe bw'ubuntu kandi mu ikariza abama bayobaho usomye mu Efeso 4:20 cyangwa ni 14 haravuga ngo ntitube abana ngo tujugunywe hirya no hino ngo n'imiyaga ngo n'imyigishirize y'abantu ngo cyangwa ngo tujugunywe n'irari ngo cyangwa tujanywe n'uburyarya oya imyigishirize nta muntu ukwiye gukura kuri Yesu wikubwire ngo gutangira Imana ngo nica none se Yesu ari mu myigisho nta mugore w'umupfakazi watanze isadaka ngo Yesu amushime cyangwa abanyabuntu bemera isadaka ngo uyu mutima wakubwiye gusa ngo apana ngo y'amategeko none se ni ukuvuga ngo abanyabuntu nibo bakomeye kurusha Bibiliya ibo bavuga ngo ni babwire basome Nehemia 13:11 basome Timoteo 5:17 babitandukanye cyangwa babikureho babwire uko bivuga abanyabuntu ko barakura amasadaka na bose baba Yesu bagiye ku musaraba bananiwe no kwigisha ubutumwa ngo bahishuriwe reka si ukwishurirwa ibyo ni ibindi n'imiyopa ni ukurangiriza mu mwijima isadaka y'Imana none se Koronoriyo yemerwa n'Imana nigishamwe ameze si sadaka n'amasengesho Dorikasi gusa ese hari aho Bibiliya yari yaravuze ngo basonere imfubyi ariko Dorikasi yarabikoze Imana irabishima ngo apfira amzura ntaho ugiye kubuza icyanditswe kera tuba uri mu mwuka uri mu bujanja ni uburyarya bwawe bw'ubuyobe amen hanyuma pastor ndashaka ko rero turifuza ko n'abadukurikiye ushobora kutubwira ku bitangaza by'Imana wabonye kuko hari ibitangaza byinshi byagiye biba ico ni kimwe wabo Imana yagukoresheje co gusoma kandi naco abantu baragishimye cyane ni igitangaza gikomeye wabaye muri byura mwabonye ibitangaza by'Imana twa twumva ibintu byinshi hari ibintu wagiye ubona byinshi ubwira abantu ku bitangaza by'Imana kugira ngo abantu bamenye Imana yakoranye n'abanyamurenge by'Imana yakoze ni ukuri ijambo rya mbere mbwiye abantu bumva bose aho bazabicara bazabibwira ngo abanyamurenge n'abana b'Imana kuko nta handi mu bwoko mu isi wogira ibyago ngo abantu batange ibyabo barare bicaye iminsi irindwi atari abana b'Imana icyo kimwe bakimenye icya kabiri Imana izikora ibitangaza ntubasha kubabwira birenze ibyo navuga nta muntu wabimenya ijambo rya mbere mu bitangaza niboneye n'amaso hari umunsi umwe twataramye nijoro kuri Karongi icyo genda hatara ryahabaga nta toroshi yahabaga twakomeje umuriro w'imigano hinjira inyoni y'imbereke irajwigira umwe twari dutaramye twese yajwigira tukumva uko ivuze yamitubwira ngo muri riyinga umwe muri mwe bwaraja mu ijuru yaragiye muri iryo yinga inyoni yabivuze imberege imberege bayumve ko tuyizi ko ari imberege twarayibonye n'amaso yego ubundi nabonye basenga Imana muri jura haraya abategetsi ibihumbi n'ibihumbi baje kutwirukana yego nijoro ngo dusenga Imana iratubwira ngo muhumure ndi kumwe nawe
mukani nzabarinda komiseri de zone bari bahagurukije umwoba ngo hahuke yamabone muzare bibiri asoma muri Samweli aravuga ngo umwanzi aza gucira ko Imana ikagucira kanzu atahasigaye mugende muhinge mworore bari baje kutwirukana ariko amasengesho arabahindura akora igitangaza kitaraboneka bahindukira aho ngaho bahinduka nabonye naho batonganiraho uwo mugoroba ntawararanye n'uwundi muri bo uwo mugoroba ntawasangiye n'uwundi muri bo tubona n'amaso duhaye tureba kuduhaye tureba twarabibonye by'ukuri turabibona turabona ngo tubonye igitangaza cy'Imana nabonye igitangaza jewe n'amaso yanje turi mu gitaramo nsoma ijambo rizarivuga ngo zose ukomoka ku bantu bose mare mbaza abantu ngo ese ni abasigaye batazabuzuzwa basigajwe n'iki kandi Imana ibaho nzosuka kuri bose yego noneho muri wa mwanya ngira amaherezo nzana ijambo riri muri Timoteyo rivuga ngo sese impano cyangwa enyegeza impano umwukururuka mu ikanisa hakira abarwayi barenga 48 mu gatondo icya gitangaza cyaraye kibaye abarwayi bakize hazinduka haza umudamu aravuga ati jewe nagize ikibazo nanzwe n'umugabo iyi ni imyaka 8 umugabo ari hano mu Rwanda naje ndi hano mu Rwanda tiduhura tituvugana tituramukanya tagera umwundi singera umwari akivuga gutyo Imana iratubwira ngo nitumuheze telefone ngo Yesu atsinze abadayimoni bari bamurimwo ngo nitumuheze telefone ahamagara umugabo ngo duhamagara umugabo ararira gusa kandi yamavuga ngo mugumaho araza ngo ashika yemera Imana ngo amare kwemera Imana ubu ni umukristu kubwo ijambo ry'Imana ejo bundi mu minembwe haje umugore uhawe ugenda acumbagira aza mu waje gusengera ngo aturuke munsi y'inzu Imana irambwira ngo uriya mugore uje nze umusengere ngo kuko yanze mukeba we ngo ni umurozi kandi atari we ngo amwangisha amaso ye y'umubiri atarabibonye kandi ngo atamufite ati none umubwire ngo nimba akeneye gukira asubireyo aje kwirega kuri mukeba we ngo ashike ndambwira ngo Imana yambwiye ngo si usengere usubire uje kwirega kuri mukeba wawe wabeshye hari umwana wawe yishata yaye hari inka yawe yishata yaye hari ikintu cyawe yishata yaye Imana niko yakubwiye ato yaye none byagenze bite kugira ngo umwange Imana yambwiye ngo usubireyo ugende muje kwirega ya masubira yubwo hajya kwigishiko ngo ashike ya mamubwira ubwo kwa kuguru kwa rwaba paralyze niko uko byamabi babizima ubwo yasanze ngihagaze harya nari mpagaze none rero ibitangaza by'Imana ntawo birondora ngo abimare ibyo nabonye ni byinshi nabonye intumbi zibe abaduka nabonye umunsi umwe batuzanira umwana wari urwaye wacikanye uhawera baramurambika hasi ntitwasenze twatanze haleluya turamuzunguruka dutanga haleluya arabaduka arataha yari yarabaye n'ubusoda ubu ngubu ni umugabo ufite ingozi iwe n'ibindi bikomeye none rero Imana yacu bene data iyi Imana dusenga iyi Imana twizeye n'ukuri ndizinduka uko yari iri n'uyu munsi nikwiri kandi ibyo yakoze kera n'ubu nibyigikora nico gituma umuntu wese ushe uri mu Mana ugarura ubwenge gusa wubahumenye ngo ndi ku Mana ikomeye kandi Imana yacu muri aganora kare yitwaga Imana iteye ubwoba ariko muri agano jipi yitwa data wa twese kuko Yesu ubwiyo baramubwiye ngo twigishe gusenga aravuga ngo nimuzamije gusenga muzamuvuga ngo data wa twese ise w'imisozi ise w'ibiti ise w'inzuzi ise w'ijuru ise w'ubutaka ise w'abantu ise w'inyamaswa manaki yibwiye gutyo wihaye icyubahiro cyayo kikwiriye ntiyoreka kukumva ntiyoreka no gukora none rero muri aganura n'ubu ngubu abantu bagoye abandi uragira icyo umuntu kumurangurutse ngo haleluya ngo twirege ngo nitumara kwirega ngo tuje gusenga kandi Yesu yaravuze ati musuzume gusa murebe ko ijambo ryanje ribarimo nanje ko mbarimo nimumara musaba icyo mushaka none rero umuntu akazana aganura kale akaba ariga dutsindagiramo atazi agano jipi ariko agano jipi ifite amahame yayo atuma tubonana n'Imana n'aganura kale yari ifite amahame yayo atuma babonana n'Imana
Israheli bari bafite amategeko ashika 600 ariko twebwe dufite amategeko 10 muri amategeko 10 kiturimo cyane icimana tuzaza cyane n'ukwizera Imana kuyizera uwizeye Bibiliya zivuga ngo utizeye ntiyanezeza Imana ariko uwizeye azanezeza Imana kandi uwizeye ategekwa no kwizera niko kumubwira ibyo akora n'ibyo adakora. Amen. Urakoze cyane Pastor. Hanyuma ndashaka kukubaza ku ntwari zo kwizera zabaye iwacu. Abantu bagenda bumva amateka y'abantu benshi bagiye bakorera Imana, abakozi b'Imana batandukanye. Ndashaka nkubazeho bakeya wabuzi kugira ngo abantu byibuze bamenyeho kuri ayo mateka nayo y'intwari z'Imana zakoreye Imana iwacu. Wenda nubwo wenda mba ngutunguye utabanje kubitekerezaho ariko nti wabura abuzi intwari z'Imana ushobora kuvuga zakoreye Imana nimba bakiriho cyangwa batakiriho nta mahoro. Noneho nanjye igituma nosubiza aho hantu kandi nkagusubiza neza. Ijambo rya mbere, abanyamurenge baracyari abantu bagufi cyane, bagufi cyane, batagendera muri siyasa, batagira ijambo bagenderaho. Kuko umwaho ahagurukana igiwe mu rugo akagirango n'iryo tugenderaho, undi ahagurukana irindi mu bwoko bwabo akagirango n'iryo tugenderaho. Ariko n'ubu ngubu urebye ibihari, abantu baribwira kuko abari ruguru basa n'abadanganyitse, ariko abatari ruguru nabo ntibadanganyitse. Kuko Imana nizitanga ubwenge, uko twakwiriye ibihugu twagiye kurahura ubwenge. Umuntu hari utazorahura ubwenge akaja mu tundu agahugira ku busabusa twataha tutataha ntarimo. Ariko rero wibutse amatorero yacu ya mbere yayobowe n'ababembe. Icyo gihe bari baratugize koloni, batuzanira abapasiteri b'ababembe, baratuzindaza, batwigisha gutanga amasadaka, batwigisha kumenya Imana. Ariko nyuma yaho hagurutse abagabo barimwo ba Matayo Mungura, barimwo ba Kajabika, barimwo ba Inusi Rupembwe, barimwo abagabo batubanjirije batwereka inzira y'Imana, batwereka Yesu, badushitsa kuri aka gakiza. Kuri abo bagabo nta mugabo wabagaye. Umugabo wabagayeyo bari umugabo utagira ubwenge. Hari amateka avuga bamwe baguruka abandi basimbwa umwuka wabafashe, ayo mateka tuba tuyakeneye. Numvaga bavuga ngo umugabo wabasinzira ngo yaragurutse, ibyo ni ukuri, byabaye ukuri. Hari n'abandi benshi nanjye nabonye muri wa musho basimbaga, twazaga dusenga kuri Karongi, bari kungana bagasimbira hejuru y'ikanisa ry'amabati, bakarenga hejuru ry'imigana Tavazari, bakarenga akamava hasi akagwa hejuru. Hari abandi baraga bashika umwuka utaranagaruka akandwa kururuka. Ibyo byose narabibonye, ariko izo si zo ntwari cyane kurusha abazanye injiri mu gihugu. Abazanye injiri mu gihugu tuzopfa tukibibuka, no mu ijuru tuzobaheza ukuboko kubashimira kuko bazanye umuco mu gihugu. Rero icyo nicyo kiriho. N'ubu nyine umuntu wese ushaka ibyo akora akwiye gushaka icyo azanira igihugu kugira ngo akizamure kandi agiteze imbere, kuko aba mbere bateje injiri imbere, tukaba tukaje kuri uno munsi tuba tuvuga ijambo ry'Imana. Pastor, uzi ukurikirana indirimbo z'abahungu b'abanyamurenge, nigeze kumva uvuga ngo abasore bari mu kuririmba ikizuru ngo ntibaririmbe indirimbo ngo twumva indirimbo uko zari abantu bari basanzwe baririmba. Nabaye abasore b'abanyamurenge wemera bari mu kuririmba ugafashwa bakaririmba ibintu byumvikana, niki woheza inama abandi nyine? Noneho icyo kintu ni ikintu gikomeye kandi ndakivugana ubushizi bw'amanga. Imana iziva ngo nzoheza abantu bose impano, umwe akoresha iyiwe undi akoresha iyiwe, ariko ndaha Imana ivuga ngo umwe yigana iyindi. Nzashigikira mbonye kandi byimazeyo, ngashigikira n'undi wese utunga indirimbo yiwe akayisohora, ngashigikira umugabo n'umugore batunga indirimbo,
kuko ntitukira abantu dukwiye kwicara tugatunga ibintu bizima bivuye mu mwuka tukabyereka abandi kandi indirimbo ituriza tibari ndo yakurya bari ijambo ry'Imana naba bigana bazurubo iyaba ari leta ngo bampe umugozi mbabohe ijambo rya mbere mu gisirimba ko barasimbuka ngo mu gisirimba sazo kigaburira abana nta bibiri iravuga ngo nta wayikorewe kwikorera amaboko gukorera Imana udahaye uyirike tiba yanezerewe jewe ndumuvuga butumwa kuva muri 62 kugeza none iyo nigishije Imana ikanezerewe nubwo rya kanisa ndimwe batombeza safura Imana ikwiye kumpemba mu yindi nzira ejo niyingana ko nigisha hano hano mu kanisa hano bararo niba ashaka ba barambaye imitwaro icumi ariko nijoro abagore bo muri Amerika bari abantu baje dolari 600 600 ubu hano nicaye ikoti rimwe muri yoni ni 50 nabaro nuzoza wigisha ukabona isadaka babaye yo kwikanira Imana ntiyanezerewe kandi Imana Bibiliya yavuga mu gitabo cy'Abakorinto ba mbere igice cy'icyenda n'umurongo wa gatandatu aravuga ngo utera bike azasarura bike ngutera byinshi azasarura byinshi ngo nzohemba ngo abatanganye umutima ukunze ni ukuri abana bacu bateye agahinda kurusha abapfuye abana bari baratunze za ndirimbo iyo mana yacu irakomeye bagatunga indirimbo zitangaje zitaraboneka ku isi aho kuzikomeza ngo agume azibutsa igihugu bakazita ngo babonye izabazuru ngo bajya kuza bagira ngo ibi werewere barayirya uragaburira abana wagipfuye cyangwa wambwira ngo umuntu gusimba mu mwitorero rimwe abandi bagabo gusimbuka muri kirato uba ufite ubwenge gusimbuka iherangura uba ufite ubwenge gusimbuka mbari igikwembe cy'umugore utari uwawe gusimbuka mbari igikwembe cy'umugore utari uwawe abasazi basaze ibyo wambwira oya ibyo ntabyo kwanza Bibiliya iravuga ngo umuvuga butumwa ngo nibaje kumuhemba bakamuhemba bagakora mu isadaka y'Imana yindi baba bibye Imana bakwiye kumuhemba isapu yiwe isapu yiwe bakavuga ngaho imutange bashyiramo umutwaro n'uwo nguwo bashyiramo 20 dolari niyo Imana yabonye izi icyo yakoze ku mitima ariko ijambo ryakoze ku mitima izi guhemba hasi no hejuru izi guhemba mu butaka wahinzemo ikaguhemba naho uryamye tureke kuririmba ikizuru turirimba indirimbo zumvikana jewe ndi revera uwo yiririmba wese namuteka sindi umuntu wape uwo ririmba izi kizuru cyangwa agahengeka iminwa cyangwa akavuga noneho umbwira ngo bari mukuririmba uri kwera ntibari mukuririmba uri kwera indirimbo kuririmba ni ukuririmba tukayumva abaririmbyi ngaba ba bene nawe ngo uzakagira ngo muhindure strategi kugira ngo ninde muririmbyi wundi uzi ukunda w'umunyamurenge pastor uretse mbonye noneho abo nsi ni benshi abandi bazagufasha bamwe amazina yabo sinyazi hari undi muhungu ni mukondo uririmbana n'umugore wiwe ndetse avuye hanze kuririmbayo beni na chance azanezeza pe nzanezerwa pe kandi uwo ubona abahungu baburirimbana n'abagore babo kurya kuririmbana n'umugore wawe birerekana n'umuco ko ari muzima birerekana n'umuco wa kinyamurenga ko mufite hari undi nawe ngo bita James na Daniel baririmbana n'abaririmbana n'umugore abo ni abagabo abo ni abagabo urabemera Frank uramuzi uri muri Amerika oya simu Frank ndamuzi uramuzi ndamuzi azaririmba neza ariko azitonde kwamiriza cyane nuko biravuga ngo tugire urugero tuwe na kiasi mu mbuto z'umwuka hariho kiasi hariho urugero gukora ikintu cyose azashyiramo imbaraga nyinshi kandi za mbaraga nyinshi zishanyagura ibihaha zikakubabaza haba n'izaha rero harimo gutanga nko kuva ngo umuntu ngo agiye kuvuga abana rero ngo ntayo iyo ngiyo yo bamba bayizimya none uyifite iriya he azavuga ngo haleluya twakire naho atubwiye gute
Bibi avuga ngo harerewe mana yake sifu Mungu. Ehe. Nemje pasta mudera ngavuga ngo ni gatanu ngo mugiye buraya. Ehe yavu atugiye gute. Intu ya komeye cyane. Ngo he gusa iyo ubwiye undu yufita kayitanga. Kera gakuriya igituma ngo he ijwi ryarahetse. Kandi yakeshwe no kwakoresheje imbaraga zirenze. Jewe neme muri mirongo itandatu na kabiri. Tangira kwigisha icyo gihe. N'ubu ndacigisha. N'ubu ndacaririmba. Ubusaza gusabugiye kunyaga bimwe. Ariko nanone nari ngibikora byose bikumvikana kandi bikaboneka. Ariko abantu tubakwiye gukora ibintu bidafite urugero. Tubakwiye gukora ibintu birenze igipimo. Ejo we narabwiye yeme muzamuririmba ibisirimba bibiri bitatu. Tuje mu ijambo ry'Imana. Sirimbi cumi na bitanu siko kunezereza Imana. Imana inezerwa n'umutima wizeye. Ariko niyo ukwamiriza umutima utizeye ntiyonezere. Kandi indirimbo kuba nyinshi zikaruha zikarambira abandi bakarwa kwinjira. Abantu bakanja guhunyiza, abandi bakanja kwivovota. Ntacu kuba wabikora. Kwe gukora ibintu biryoshe, turi imbere y'Imana ya yindi nababwiye ifite za kamere icumi na zirindwi. Izo za kamere za icumi na zirindwi. Bibiri inyigisho za Bibiliya zazivanguye umuntu yicaye agahindura itako ngo ntabacumvishije kuko iyo urusha amatako n'ubwenge buba burushe n'ubwonko buba burushe ntubucumvishije noneho ukwiye kuririmba ukagera kugira ngo natwe uduhe umwanya tumenye icyo wakoze. Urakoze cyane Pasita kuri ubwo busobanuro Imana iguhe umugisha. Hari ikibazo nshaka kubaza Pasita kandi wenda si Bibiliya ariko kandi nibijyanye n'amateraniro kubera ko hatabikora ari abagabo habikora ari abamama nta mukutano w'abagabo ndabona haba umukutano w'abagore abagabo ntabwo ari cyakoze sinzi wenda impamvu mbajije gutyo ariko nza mbona mu materaniro abagore bagira ikora ari aba bagabo kubera ko abagabo batazakomeza ikora ari cyangwa ari bashaka bagumane n'abari abagore baza bareka ikora ari bakiri batoya mbese ni muri urwo rwego wenda mbajijemo. None se ni ubunebwe. Ni ubunebwe bw'akavukire. N'abazimu b'imyiratire y'ikinyamurenge. None se turaruta abakerubi bazaririmba. Turaruta abaserafi bazaririmba. Kwanza kwa mbere kubwira udukobwa tutabatije n'uduhungu tutabatije tutaragira n'umusima ngo turirimbe niryo dini nyine nyadini. Bigaragaza idini ariko ntibigaragaza umuco wo kuramya Imana. Imana ikwiye kuramwa n'abasaza bari kutubanza. Kuko Bibiliya ivuga ngo Iburahimu ngo yakoreye Imana ngo ageraho yitwaza akabando. Acumbagira ku kabando. Ni ukuri ayo ni amakosa mabi aranga ko turi abanyedini. Igihe indirimbo zo kuramya Imana tuziharira abana abakuru bose bakifumbata ngo barakoze ako ni kandi katugiyemo kibyirato imuhira ikinyamurenge ariko byo kabaye ngomba ngo umuntu wese aririmbe umuntu wese aho mukora abagabo b'abakorari abagore b'abakorari abagore nabo ririya shami ryabo ryabaki na mama barimwo ntibakurikiza uko rimeze bafite ibindi gusa byo gupendeza abapasiteri no kubashakira udushami two gushaka ifaranga ariko umuntu watangije ririya shyirahamwe ry'abagore yaritangije muri 55 izina rye ni Eta iwe yaravuze ngo sadaka yabo bayicemo 5 igice kimwe ngo gitangwe igice cy'icumi mu ikanisa kuko ndashamye ribaho rikora ridahari ryinjiriza itsina aravuga ngo igice cya kabiri ngo kibe cyo kwifasha bonyine na bonyine ngo igice cya gatatu ngo kibe icivuga butumwa ngo igice cya kane ngo kibe icyimenyekanisha Imana. None urabona kigihe abagore bambarara bumvikanye bakagemurira amapirizo yose y'imbarara bumenyekana ku isi yose kandi bakabakoze igikorwa kirenze ariko kugira ngo usange na gatanu duterane tuvuze akagoma tuzimure mu twigisho twa ivivi haba n'inyigisho barimo sinzishigikiye bumve bibiliya ivuga muri Timoteyo Tito
kabiri no kuri gatatu haravuga ngo abagore bakuru batoza abagore bato ngo gukunda ingo zabo ngo no gufata abagabo babo neza ngo no kurera abana babo neza mugira ngo ijambo ry'Imana ridatuka noneho ga abagore ndibakwibwira ikanisa ngo bige kwizera ngo nidushika nawe pastor twigije kwizera ayayi bakwiye kwiga kumenya gukubura amazu no kumenya kumesa ibirengeti no kumenya kwakira abashitsi no kumenya kubaha abagabo umugabo usomye muri Maraki 2:14 hazavuga ngo ni njewe muhamya wawe n'umugore wawe umugore mwabyaranye abantu umunani yarakwe kugirwa icizero kandi akubahwa birenze uko abantu bose bo ku isi bubaho kuko umurimo wo kubyara ni umurimo watanzwe n'Imana nubwo tuba tuja kuvuga tukagira isoni nibo bakwiye kwiga cyane nibo bakwiye kwiga cyane abahungu n'abakobwa bakawiga apana kuvuga ngo naje kunezeza umugabo cyangwa naje kunezeza umugore oyayi wagiye mu murimo w'Imana wabaye Imana ugiye kuremera Imana abazayikorera mu isi no mu ikanisa none ibyo akabizu higiciro cishe none abantu bagore bamara gushika bakaba gusa nk'abantu bo kuwohera abapasiteri udusadaka ayayi bakwiye kurema abagore bakaza binjirana umugore akambwira ngo ufashe umugabo gute akababwira uramwubaha cyangwa ndumwubaha uramukunda cyangwa ndumukunda musengana nawe cyangwa ntimusengana nawe mubana mute kuko bibiliya yavuze ngo Maraki 2:14 havuze ngo ninje muhamya ndi umudimu urumva iyo umuntu aje guhinga cyangwa mu kazi cyangwa kudandaza cyangwa gutwara imodoka ajana n'abamarayika ariko iyo uje gutanga inda Yesu aba kuri iruhande kuko Yesu atahabaye ntanda yo tangwa ntamazi yo hinduka umuntu imbuto y'umuntu habana Yesu yarabivuze ngo abazabyarwa ubwa kabiri ngo nababyawe n'amazi ngo nababyawe n'umwuka abantu bakavuga ngo kubyarwa n'amazi ni kubatizwa oyaye kubyarwa n'amazi ni imbuto yaso kuko utarabyawe n'imbuto yaso ndiyo tuyobyarwa n'umwuka wabyarwa n'umwuka utarabyawe n'imbuto yaso icya mbere ni imbuto yaso kandi Imana ihaye igiciro kurusha ibintu biba ku isi byose rero umugore wese uburiye umugabo uburyo mu buriri afite ikibazo cy'icyaha cyerekana kutemera kurusha abapagani bamukajyanga kubera kuko sintungane intungane itungana hose ruziya ngo Esther ni kiyatunganya babakobwa bandi basubiyeyo uzosoma Esther 3:5 haravuga ngo babakobwa bose bararaga ibwami mu gitondo akabirukana ariko Esther ngo asehoke yamavuga ngo ni uyu nguyu kandi ngo ashike mu nzu aba wa wundi none rero ibi bikanisa bafite ni ibikanisa by'amadini abapasiteri bapfa gukwanjikishaho abana b'abapasiteri nabo ni bavuga hari ubwo base buhari utarishwe n'amasasu ikibazo ni ukuvuga abapasiteri n'abantu umupasiteri akwiye kuzagenderera abakristo ku manywa na nijoro mu gitondo na nimugoroba apana ngo nagize turno ku mwaka ni buri kwezi akagendera abakristo akabakuza bakagira kwizera gukuza akabaha semina akabereka imibereho yo mu ngo akabereka imibereho y'abantu narababwiye ngo abantu bari ku isi bose bafite za kamere zitatu ni imfura n'ibivumvumuke n'indwanire indwanire n'ibivumvumuke si Imana yabiremye ni ba se na ba nyina babigize ko n'igihugu gute kiza kigira abana indwanire gute noneho Imana iziguha umwana washika wamutetesha ubwenge bukayoba akaba igitesi cyangwa wamutota cyane ukamuhindura umuntu ukayuze ukamuhindura umunyamujinya mwinshi akabigekanga akahasigara akora ibintu byose ahekeje amazi avuga ati ntushaka kunyica none rero si Imana yabiremye ibyo ni wowe wabiremye ariko Imana yamuguhaye umuntu ko ari muzima haba n'abana kuvuka ejo bundi narabivuze abagore bavuze induru kugira ngo umubiri wirabura si mubi ariko abo umubiri wirabura usa neza ariko hari indi mibiri yirabura yatewe no kuryamishwa nabi yatewe no kugaburirwa nabi yatewe no gufatwa nabi iyo nayo bazayisamba mu ijuru none se uzogaburira abana nabi ntibashika mu Timoteyo 5:8 harava ngo utazi gutunga abe ngo ararutwa na shitani ngo ararutwa n'utaremera utazi gutunga abana be abo bigabo zose bigenda bizunguka ngo nabavuga butumwa basize mu nzu ndakirimo bongo yabo bongo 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 bongo
sabavuga butumwa abavuga butumwa nabashakashatsi bifaranga nabadandaza bisiyasi nabadandaza budufaranga twa masadaka ubabwire ko ariko navuze barakumva bose ko barabukirikira bandegere ba none wasigaba na badaye barya ugasiga umugore ndagenda umweretse cyangwa ukagenda kubita amezi anamezi uriya mugore yasigaye ati bagasiba guhemburira ngo bahemburira umutindi uri umutindi muvuga batumaza umutindi nanje ndiwe nanje ndiwe muvuga batumaza umutindi iyo bitagendura reko byaba bigenda ukagenda ariko ndi usiga urugo rupfuye ngo wagiye ngo wigishe cyangwa se usiga umugore ko bibiri ivuga ngo umuntu najya kugenda ngo avugane n'umugore wiwe ese uwo mugore nyine utameza atandatu bamusigiye undi mugabo baryamana ni ikibazo gikomeye uriya mugore ntazibaga yabuze umugabo ngo iyo urusenga imana yumve bongo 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 babyumve badukuremo ibintu by'amapepe cya kabiri bavuga butuma bagenda bararaguza mu mazu y'abapfakazi koma kwa jina la yesu koma kwa jina la yesu ntasoni kwagenda urara mu mazu y'abapfakazi n'amazu y'abagore bageye za sudani n'abagore bageye ngo niwe uhagenda urara gusa mu mazu rara mu ikanisa abe ikanisa bakurebere mu ikanisa yego arangije ivuga butumwa ntasura ruka icumi n'icumi icumi no kuri karindwi haravuga ngo inzu winjiye ntuyivemo ngo ntucumbukure ngo usihamehame tuve muri ya ngo uje muri nimba ukeneye gutembera nk'uyu mugabo ushobora na revera wiwe nimba ukeneye gutembera nk'uyu mugabo ushobora na mwarimu wiwe apana gushobora n'utuyumbe apana gushobora n'utwanda tutazi iyi mani tutazi n'iyi kanisa ari tutubanze tuba tugenda tujya imitsima nzayo oyaye oyaye ushobora na mwarimu mwarimu akubwira uvugira umuntu none ubu nyine ni ugusanga mu kazi hanjye aho uzagaza ni ugusigaho aho none wowe niko tuzuje mu makirisito ba nyirabo batamutajaye ni ikibazo ni ikibazo ubu ni ko baje gukoranya si ugenda uteranya kandi yesu yaravuze ngo ntimutinye ngo abice imibiri ngo mutinye abice imitima umurozi azayica umubiri umwe ariko umuhanuzi uhanura amafuti azayica ibihumbi n'ibihumbi none ubu bohanwa ngo mukarwara araroga abuzukuru banjye babasigaye natwe ntitwoza tuhagera ninde wonkwera ninde nukwera ninde nubarisa ni ikibazo ibyo ni ibitutsi ni ugutukana ni ugutukana abaye bagenda babikora babimenye ni ugutukana ni ugutukana ese uwo bikoze babimenye bamutenga pasita wawuteranya gutyo nyine babimenye bagomba kumutenga ntawe mu ikarisa ryanje wabikora abikoze ni ukamamuremaho aho ntiyosoba kujya kwigisha hanyuma pasita kubera ko utafunguye ikanisa ko numva uwo bishobora si wowe wambwiye ngo ntitugacemo bice bike wabwiriza nyine hano mbarara abakirisitu bakabona ni umugabo wihangana abantu ubona usanga ikanisa ricuritse ni njye uzora icunura none pasita urifuza ko kuzabika wenda imbere mu minsi iri imbere ntabwo wifuza kuzoba nka bishopu nawe oya mu minsi iri aba n'ababita ba bishopu badafite amakarisa mirongo ibiri imana ibababarire n'ababita ba apotere badafite amakarisa atatu imana ibababarire n'ababita ba apotere bafite abakirisitu icyenda imana ibababarire ukwiye kwiyita izina noneho kwita generali udafite abasoda ibihumbi bibiri kuko ntuba uri umusazi wasaze ubu uri mayimayi ubu uri mayimayi watomboze nta kantu mbwizi ko ari we uzahita ngo ni kujya imimi ntabwo wifuza kuzaba bishopu oya ubu nyine ngiye kwaka pasiyo mfite imyaka 75 mu 80 nzaka pasiyo ubu urasigara nigisha nicaye mu nzu gusa pasita inyigisho uba ufite ni nyinshi n'inama zawe ziba ari nziza uzazitegura amaseminari usaba amaseminari urubyiruko abamama hari ubwo uzasaba wenda bana bayumbe bambarara narabigishije ndababwira ngo izo muzamuhanura ni ibinyoma ntiduheruka guhura kandi ntitugahure kera baragupinze kera barumvishije iyo bazibaga amatwi cyangwa iyo bayatema nabo kera barumvishije kandi karasabwa gusoza zanyinjiramo shitani si nzoye isigamo nzoza nyikungamo ntibashaka ntibasubire gutumira ntibakandumire bataguhaye n'amaturo pasita ugataha n'amaguru batayambaye abahaye abantu mba bari mu kuyamba hari uwakoreye imana wikoreye amaboko abantu bo ni ukwigisha ibiti gusa
noshiki muri imana ikambemba pastor hanyuma nawe bavuga ubutumwa wemera baza bavuga ubutumwa bamaze iminsi bavuga mwakoranye cyangwa se nabandi uzikurikira wenda umuntu wese uvuga ko Yesu yapfuye akazuka adashingiye kugukiranuka k'umubiri akigisha gukiranuka ko kwizera ndamushigikira uwo ari we wese yaba muto yaba mukuru yaba umugabo yaba umugore ndamushigikira uwo ari we wese ni bande ukunda bazagufasha nawe nyine bari ku mutima ni benshi by'ukuri sinabashobora vuga nka babiri gusa pastor bazagufasha ubu ngubu cyane umuntu wamfasha ni umugabo uri muri Tanzania uhaye usoma bibiliya agasoma na Korani kwa ra mabwira umuislamu akamatora inzira adafite na atagiye bukana kirato kiri uwo imana yo mu ijuru imuheze umugisha yego naje naze mvuga ngo nubwo ari ubusaza yaba nari nkiri muto najaga kwiga Korani na bibiri kugira ngo umenye kubwiriza abayisilamu kugira ngo umenye kubwiriza nzambwiriza umuntu wese ibihwanye n'ibyo akora yego nabandi bakozi b'imana bose ndabashigikira sofe gusimunda hengetse kanisa no gutwara ikanisa mu bushake bw'ubusore simbishigikira kuko ikanisa ku isi turikwiye gutambutsa saa saba riri mu kanisa cyangwa icya kabiri kuvuga ngo turirimbe turirimba amasaha atandatu cyangwa atatu twigisha iminota icumi simbishigikiye naho bizabibaho se sinzohashigikira nzojinga nyine kuko ndafite uko ngira ariko ndabishigikiye gituma uzigira ngo kuririmba nyinshi niko kunezeza imana erega nive nsimu bazaririmba bakanezeza imana ba Pawulo na Sila baririmbye igisirimba burya muri bwereza barizo ziri itandatu sakavesi kamwe gusa karirimba ngo turinde bwana uturinde bwana ijuru rikanyeganyega isi kanyeganyega rero ikanisa rikwiye gukora ibintu biryoshe abagabo bakeneye kurya bakajya kujya abana ntibaririye ngo mwikariza ku kiborogo kibe cy'abana ngo batinze abantu bari mu gukinga imiryango tubatura gusohoka abagabo ni kuri saa sita urufato urwo rufato ni seye ariko bakwiye kugeza saa sita abantu bose ntihagire umuntu usiga abandi mu itorero kandi aba nubwo nawe uri umubiri njyewe ndi umubiri by'ukuri iyo mbonye umuntu umwe arahagurutse mpita numva n'amavuta ashize ukabona ko warambiranye ukabona ko abantu bakoseye abagabo babo ukabona ko abantu babateye ibibazo tukwiye kwigisha tugasiga ikanisa riryoshe rikagenda riryoshe rikagaruka riryoshe pasita turi kugana ku musozo w'ikiganiro cyacu yego ni irihe jambo wasezeramo abantu badukurikiye nimba ari rya bibiliya nimba ari mesaje iri ku mutima wabasezeramo ijambo nubasezeramo ni ijambo riri mu baheburayo 11:6 ni ijambo riri muri Yohana 17:3 ijambo rya mbere riravuga ngo ubu ni bwo bugingo muri Yohana ubu nubwo bwengo no kubakumenya bokagira imana bokabaho ku isi bamenye Yesu kandi uwamenye Yesu amubika mu mutima iyo ari mu mutima ntawaguhenda niyo yoza avuye mu ijuru niyo yobijurizanya na marayika irya kabiri mu Baheburayo iravuga ngo buzira kwizera ntawanezeza imana umuntu wese uri ku isi asuzume kwizera arebe ko yizeye Yesu neza arebe ko imyizerere ni myinshi hari imyizerere y'abadayimoni na Pawulo yaravuze na Yakobo yaravuze yaravuze ngo kwizera kuzira imirimo ngo ni intumbi none hari igihe umuntu yoshinga ni intumbi akagira ngo kora ja mu ijuru ikindi gitangaje ku isi bagabanye za bushuda umuntu aravuga akavuga nyina ngo kuko avuga biriga ngo mama agira ngo bwishi mama yazi gucumba nindi utazi gucumba none se nyoko ni wakoshije abo yitwa twese twakoze oya ibapunguze za bushuda bare kubukiga hazavuga abantu babiri dutaye turi ko kurara twicaye ngo uko barashudi umuntu yoshudi umwe tukarara cyangwa ko barashudike ntakurike mvuge ngo yaza agacumba uhanguke ngo yaza agacumba uwundi ngo yaza agacumba uwundi ngo yaza agacumba uwundi aho
imisi masa ni haja na wandu mjuu ndibatubye ko yari izeye ndibatubye ko yakoraga imirimo ihambaye yatubye ko yari zimfumbi z'abandi ndibatubye ko yabanye n'abaramuye neza ndibatubye ko yabanye n'abakazana neza akavuga ko yarazi umuntu ni mugupfa tuzi ko akoroganye n'abakazana baje gushudye bakamara amahuzo nibareke ese nyine umuntu yarandwa n'umukazana agashobokana n'igihugu yego umuntu yarandwa n'umukazana none ko kwihanganira umukazana wanjye naje ndabafite kandi nabo bagira ingeso nk'iza babo bagira ariko ni ukuri sindakangirariza umukazana mu maso ngo nkanyaraze uceca nka n'imyoza n'umunsi umwe n'imyoreza umugore w'undi mugabo n'uwaje iyo bagiye bakaja kwinyoza mwabo yego naho muwaje ni uguseka mama we mama we mama we mama we haba n'ubu nyine nuko ndagufungura iyo diyo ngo wumve isaramu ngo nyine umukazana wanje anohereje ari he ari mu minengo waravuze ngo hajya byiringiro n'umuhungu wawe umugore wiwe naje ndifuza kuja mu minembwe nzakorayo konseri mu minembwe ntakibazo tuzakwakira n'imbabazi zose uzompuje n'abari mu minembwe ndashaka gukorayo konseri jewe M23 cyangwa ibintu bigahinduka igashika nk'ibukamu nzataha ikamembe n'abariya bana sinobemerera ko baja muri Amerika muri Amerika zari kigiriyo mfite abana mu minembwe bafite ifaranga ziruta ziri muri Amerika ko bayabo bakamaza kuzura bagasomesha barumuna babo bakagura ibindi biwaza ikijana muri Amerika ni yego cyangwa nosiga intoro zari zirema gatanu kaja muri Amerika kaja gutora ibibabi aye no kuri kose ningira ubwenge nzodandaza ziriya ntoro ziri mu minembwe amen Pastor wakoze cyane asante sana twagushimiye cyane yego kabisa turi kumwe n'inshuti yacu Ben n'ushuti twarabanye mu kiganiro ari mu guceceka cyane ari mu suza abantu badukurikiye bavantegera muze bavantegera suza abantu badukurikiye suza abantu bose bakurikiye cyane yamvuye kuri official turabashimira cyane kuba mudukurikirana umunsi ku wundi ariko cyane turashimira mvuye kure kubwitange bunini no kudushakira umusaza ukenewe n'abantu bose umusaza rwose y'abantu bari babonye amahirwe yo kumarana nawe akanya gatoya nkaka ariko wari mu guprofita ari mu kumwumva ni mu guprofita cyane kabisa ni nkaho utari mu gufungura ikiganiro oye cyane zade bazamara akajya kubikurikirana nyuma yabuka ngasubira nkazuza yego ariko cyane uyu musaza kabisa ku muntu umara iminota 30 ari kumwe nawe hari ukuntu uhindura cyangwa se woroherwa mu buzima wari urimo wabukugoye cyangwa se utumvaga kuko asobanura ijambo akarinonosora ukaryumva hanyuma turagushimira cyane kuri ubwo bwitange uratega ukaza kumushaka dore ko tudatuye mu mujyi umwe njye ntuye na Kivale kuratinya kuhavuga se ni umujyi ariko ni state yaratatuyita state heza cyane heza ni imihanda itandukanye ariko hari mbere kure icyo tugushimira n'imbaraga uba wakoresheje kugira ngo utege imodoka amasaha abiri cyangwa isaha n'igice kugeza aho abantu bene iki kiganiro imana izi guha umugisha cyane ariko kandi muze uze umugarura umugarura abantu bakomeze bunguke harimo umusaruro mukuru ku bantu benshi yego imana ibahe umugisha yego cyane kabisa urakoze cyane turagushimiye cyane muze imana iguhe umugisha asante sana nifuza ko usabira umugisha usenge usabira umugisha abantu badukurikiye abagize icyo bakora ku bwawe n'abazagira icyo batekereza gukora kuri izo mfubyi bakomeze batange bakomeze bazishigikire kuko bari abana ni bafite ejo hazaza heza bazaba abayobozi bazaba ibintu bikomeye byinshi kugira ngo Imana ikomeze ibagire neza abari gukora Imana ikomeze tugire neza twese duhe umugisha usengere nino cyane yanjye izogagaje mbere yuko dusenga subscribe nanjye ndashima Imana by'ukuri yakumbaye kandi bitarize gucisha hirya cyane yawe yangejeje ahantu hanejeje yasanze ndi mu ideni ry'imitwaro 40 abantu bo hanze barishura imitwaro 40 n'ibihumbi 400 by'amagande
bari ndabyi barabinishurira ubu none nashize umuntu ko arantu bakiga ipango cinzu muri miliyoni imwe kandi ndahayi bakari denda ifite kumfuko rero noshima imana yaguhaye uwo murimo ngashima namwe ne data nawe uza kutumara irungu kandi tugafatikanya kurebana mu maso kuko iyo ndakurebye mu maso ahita agweza andi maono ubundi nkaba nifuriza abantu bose umugisha ni ukuri badutegereye kandi batwumvishije icyo mbifuriza ni ukumenya imana idahinduka ni ukumenya imana itarakara ni ukumenya imana idasinzira imana ndizisinzira nuzoza kukwigisha uzawigisha wavuga ngo ndiko ndigisha imana itasinzira kuko nutubwira ngo abarozi bazatwica kaho imana yasinziriye uzoba utubwiye giyindi imana itari yayindi twizeye bibiliya yavuga ngo ikiza kiyibuza gusinzira ngo ni ukurinda abera none imana iraturinda abakecuru badusimbuka ari n'abasaza ayaya muzamuhandura neza muzamuhandura neza muzamuhandura mutunganye kanisa bibiliya yavuga mu gitabo cy'abakorinto ba mbere igice cy'14 14 n'umurongo wa 3 haravuga ngo umwuka wazanywe ngo wazanywe no kubaka ngo no gukomeza ngo no guhumuriza none ko tubwira ngo mube maso abarozi baratumaze ubu duhumurije cyangwa ubu ducindege cyangwa ubu twubatse cyangwa ubu dukomeje ayaye ayaye bazareka kumara imbaraga z'imana bareka imana iba imana abiringiye uwiteka bameze nk'umusozi umuntu umeze nk'umusozi bose bakambwira ngo ameze nk'imbwebwe oyaye imana iturinda tiyihunikira ntisinzira mana yacu yera turagushima turaguhimbaza kuko uri imana tugushimiye kuko uzudufasha mu myanya minini n'ibihe binini dushimiye mwene data uzukurakura kaza tukabonana natwe ubwacu tuvuye hagufuka dukomeza ahasigaye tukweretse bene data bose bumva aya magambo bariya bakoze imirimo ikomeye badutabaye ku manywa na nijoro ubagure ubakomeze ubahe imigisha bakumenye abana babo kugeza ku buvivi n'abuzukuru n'abuzukuruza basigwe nawe bagire imbaraga zikomoka muri wowe nuba abandi bagiye kumva aya nayo bayakomeze kandi bayumve abagire akamaro mu gihe cya none no mu gihe kizaza turagushimiye ko twemeye ahasigaye ujana natwe twese aho tuja kandi dukomeze umuntu n'amahoro n'amahirwe bituyobore kuva ubu n'iteka ryose ku bwa Yesu umwami wacu amen.